bwa makanya noneho ni bimwe kuko ngo kuko turasabye bazaturasa ariko natwe ikibazo kizakemutse burundu ubwo ariko buri wese azitabara uko ashoboye uretse nk'ubwire uretse nk'ubwire banaturashe ikibazo cyabo cyababagike ibyo bavuga baba babikemuye burundu uyu mugabo ntago nka diporomasi na gake afite muri bo kandi avuga ko igihe cya diporomasi cyarangiye ngo yagize igihe cyo kumva neza icyo u rwanda rushaka ariko yaje kubirasanga ntacyo yarabizinutswe nabizinutswe tugizwe ni pureshi uyu munsi rero igishekeje ubu utekereza ko ruhenze ibintu azabishobora ruhenzeho nyamara reka no bisa avuga ngo uyu munsi ngo hari agahenge kandi mu bisebe bivuga ko bitagira kutigeza ijya gusinya amasezerano yabo yabivuze no muri puresi serivisi twabivuze aho bari baje kugira urenga ku bintu byo guhagarika imirwani dihe twebwe turarengane nta bintu twagiyemo kandi igihe cyose bazakomeza kugira n'abaturage tubireba tuzakomeza turwanade ubu dushobora kwitega iki ni imirwani kuko makuru mfite na kongomere gukusanya ibindi bintu noneho ngo itari ifite ikabishyira hariya abakomando abacancuro ntazo aba ari bo za south africa zizamura abarundi bazamuka uzaba ureba itaka rigiye kwaka mu gihe cy'imvura iba zitaka rizaka mu mvura ndabahaye mwirwe mwese nshuti bankwanyi bacu mwebwe mukomeje kubana natwe mu biganiro n'amakuru tubatunganiriza ngaha kuri iyakuretivi iyakuretivi ni kure imwe rudende ibashitsa ko amakuru yizewe amakuru atosoye amakuru aba yatohojwe n'itsinda ry'abamenyesha amakuru b'inzobere mu karere k'ibiyaga binini maze tukajya bashikiriza mu buryo bwihuse turi ku igenekerezo rya karindwi ukwezi kwa munani umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na kane ubwoba bw'intambara ikomeye cyane mu karere k'ibiyaga binini bukomeje kwiyongera repubulika iharanira demokrasi ya congo ikomeje kugaragaza imyitwarire ntambara mu karere k'ibiyaga binini perezida kisekedi wa repubulika iharanira demokrasi ya congo akomeje imigambi yiwe yo gufasha inyeshyamba za efudereli hagamijwe guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u rwanda perezida kisekedi wa repubulika iharanira demokrasi ya kongo kandi yavuze ko adashobora kuganira n'abarwanyi ba m makumyabiri na gatatu ndetse ko igisirikare kiwe kirimo gukora ibishoboka byose kugira ngo gihangane na m makumyabiri na gatatu bayirukane ku butaka bwa kongo ubutegetsi bwa congo buravuga yuko igihugu cy'u rwanda ari cyo gikomeje gufasha abarwanyi ba m 23 barimo kubica bigacika mu buseruko bwa kongo kuri ubu turi ko turavugana abarwanyi ba m 23 barimo kwigarurira ibice byinshi m 23 yamaze kwigarurira agace ka nyakakoma gaherereye mu birometero 28 uvuye ku rubibe rwa ishasha ni agace gaherereye ku kiyaga eduwari hafi y'inkengero za repubulika iharanira demokarasi ya Congo n'igihugu cya uganda amakuru arimo kutugeraho aravuga ko repubulika iharanira demokarasi ya Congo irimo gutegura ibitero si musiga bigamije guhangana na zino nyashyamba ariko ku rundi ruhande e mu makumyabiri na gatatu nayo iravuga ko yambariye urugamba ubutegetsi bwa kinshasa bukomeje gushinja igihugu cy'u rwanda kwari ari cyo gifasha abarwanyi ba M23 n g perezida kisekedi ari bruseli mu gihugu cy'ububirigi mu kiganiro yahaye ikimenyeshamakuru Congo yavuze yuko perezida kagame ari we urimo gufasha abarwanyi ba M23 na perezida kisekedi yavuze ko nta biganiro na bike azagirana n'igihugu cy'u rwanda ahubwo ngo arashaka kuvugana na perezida kagame akamubaza icyo ashaka ku baturage b'abakongomani ni amajambo yuzuyemo ukwishongora ndetse n'ibitutsi yavuzwe na perezida kisekedi ubwo yari ari hariya i Buruseri mu gihugu cy'u bubirigi bubaye ubugira kenshi perezida kisekedi atuka perezida kagame w'igihugu cy'u rwanda kuri iyi nshuro perezida kisekedi yavuze ko kagame ari umugizi wa nabi ndetse ko ashaka kumubaza icyo ashaka ku baturage b'abakongomani mu magambo ya perezida kisekedi yavuze yuko adashobora kuganira cyangwa se kugirana negosiyasiyo n'igihugu cy'u rwanda perezida kisekedi kandi yavuze yuko adashobora kuganira na emu makumyabiri na gatatu perezida kisekedi yavuze ko igihe cyose azaba ari perezida wa repubulika iharanira demokrasi ya kongo nta biganiro na bike azagirana n'abarwanyi ba m makumyabiri na gatatu amakuru atugeraho aravuga ko perezida kisekedi arimo gutegura ibitero bikomeye bishobora kwibasira ibirindiro by'abarwanyi ba m makumyabiri na gatatu ndetse imvugo za perezida kisekedi zongeye gutera ubwoba mu karere k'ibiyaga binini ko ibintu byaba bigiye kudogera kubera imikoranire ya fudereli ndetse na frdc ubutegetsi bwa kisekedi burimo gufasha inyeshyamba za fudereli zirimo bamwe basize bakoze jenoside mu gihugu cy'u rwanda ubutegetsi bwa congo burimo gushaka gukoresha izi nyeshyamba za fudereli mu guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u rwanda abajenerari ba e fridec bakomeje gukorana na jenerali omega urongoye inyeshyamba za efdereli amakuru atugeraho aravuga yuko izi nyesyamba za efdereli zategujwe ko zigomba kuryamira amajanja ndetse ngo bakaba bategereje amabwiriza ya perezida kisekedi yo kuba bahungabanya umutekano w'igihugu cy'u rwanda imvugo za perezida kisekedi zo kwerekana ko adashobora kuganira n'igihugu cy'u rwanda ndetse ko adashobora no kuganira n'abarwanyi ba emu 23 zatumye benshi bikanga ko ibintu bigiye kudogera mu karere k'ibiyaga binini abamenyeshamakuru bo mu rwanda bagaragaje impungenge ko repubulika iharanira demokrasi ya congo yabigiye kurasa ku gihugu cy'u rwanda none ntibwe kongo iza turasa kuko turasabye bazaturasa ariko natwe ikibazo kizakiza ikemutse burundu ubwo buri wese azitabara uretse nk'ubwire uretse nk'ubwire uretse nk'ubwire banaturashe ikibazo cyabo cyababagike ibyo bavuga baba babikemuye burundu uyu mugabo ntago nka diporomasi na gake afite muri we kandi avuga ko igihe cya diporomasi cyarangiye ngo yagize igihe cyo kumva neza icyo u rwanda rushaka ariko yaje kubirasanga ntacyo yarabizinutswe nabizinutswe tugizwe ni pureshi uyu munsi rero igishekeje ubu utekereza ko ruhenze ibintu azabishobora ruhenzeho nyamara reka no bisa avuga ngo uyu munsi ngo hari agahenge kandi mu bisebe bivuga ko bitagira kutigeza ijya gusinya amasezerano yabo yabivuze no muri puresi riva twabivuze aho baribaje kugira ukurenga ku bintu byo guhagarika imirwano iti yihe twebwe turarengane nta bintu twagiyemo kandi igihe cyose bazakomeza kugira n'abaturage tubireba tuzakomeza turwana ubu dushobora kwitega iki ni imirwani kuko makuru mfite na kongomere gukusanya ibindi bintu noneho ngo itari ifite bikabishyira hariya abakomando abacancuro ntazo aba ari bo za south africa zizamura abarundi bazamuka uzaba ureba itaka it kwaka mu gihe cy'imvura iba zitaka rizaka mu mvura perezida kisekedi yateye utwatsi ibyo no, kuganira no. <laughs> na M makumyabiri na ndetse perezida kisekedi atera utwatsi ibyo kuganira n'igihugu cy'u rwanda nyamara kuri uyu munsi ku iganekerezo rya karindwi intumwa z'u rwanda ndetse n'intumwa za repubulika iharanira demokarasi ya Congo, bahuriye i rwanda muri angola mu gushakira hamwe ibisubizo by'ibibazo biri mu buseruko bwa kongo cyane cyane ikibazo cy'inyeshyamba za efudereri repubulika iharanira demokrasi ya kongo irimo gutera utwatsi ibiganiro ndetse perezida kisekedi yashubije abanyamerika bari bamusabye ko yagirana ibiganiro na emu makumyabiri murabyibuka mu makuru yacu ku munsi w'ejo twababwiye ko leta zunze ubumwe za amerika ndetse n'igihugu cy'ubufaransa basabye perezida kisekedi kuganira na emu makumyabiri na gatatu nawe rero ntabwo yatindijemo yahise abasubiza yavuze ko nta biganiro na bike azagirana na emu makumyabiri na gatatu ku rundi ruhande yashimiye igihugu cya leta zunze ubumwe za amerika ku muhate wacyo mu bibazo byo mu buseruko bwa kongo ariko avuga yuko ntacyo ubutegetsi bwa Kinshasa buzaganira na emu makumyabiri na gatatu perezida kisekedi yavuze ko ngo u rwanda ari rwo rwari rwasabye agahenge ko guhagarika imirwano ndetse ngo u rwanda rwari rwabinyujije kuri leta zunze ubumwe za amerika

ndahera kubyo yari yamubaje imbere umunyamakuru uwo ni nyakubahwa felix antoine kisekedi kirombo perezida wa repubulika w'igihugu cya repubulika demokarasi ya kongo ubwo yari muri ambasade ya kongo nk'ubu biririye avuye mu bitaro kuko ararwaye umunyamakuru aramubwira ati ariko tugiye kuganira kuri situwasiyo iri mu burasirazuba ati ariko hejuru bundi habaye inama i rwanda aha harabanza baramubwira ngo ngo biri kuvuga ko ikibazo cya emuventura cyongeye kuzamuka bitewe n'umubano mwebwe mwagiranye ukaba umubano mwiza hagati ya kongo na uganda aha batiguha iyi sezai aha akaba bati none se ko ibyo bivuzwe kandi bakavuga ko u rwanda ariko rwazamuye cyane emuventura mu burasirazuba ari na rwo mukwiriye kuba muvugana abatikomeza aramubwira ati birimo kuvuga ko

Qu'est-ce qu'il a à voir contre mon peuple La République démocratique du Congo, à l'époque République du Zaïre, avait sauvé le Rwanda d'une plus grande catastrophe euh, qui, qui aurait été si

international qui a permis que parmi les fugitifs, il y ait les criminels euh, génocidaires et qu'ils soient rentrés sur notre sol avec leurs armes. On ne les a pas désarmés. Aujourd'hui, l'enfer est parti de, de, du Rwanda et euh, est arrivé chez nous et on nous abandonne à notre, à notre propre sort. Évidemment, le régime criminel de Kigali en profite parce qu'il découvre euh, que c'est une région très riche en minerais et en produits euh, de, de tout genre, agricoles et autres, et il, il veut en faire maintenant son espace. Et ça, nous disons jamais, il n'y a rien à négocier. C'est chez nous. Et ce qu'ils n'ont à faire, c'est une seule chose, de plier bagage. Et si je veux parler avec euh, le Rwanda, c'est pour ça, pour dire, bon, c'est quoi votre problème, pour nous laisser tranquilles Pas hmm. pour vous donner quelque chose, mais pour nous laisser tranquilles.

Après, arriver à des, euh, comment ils appelaient ça, la mixage, instaurer euh, euh, un, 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 un euh, brassage, mixage, niet, ça il n'y aura plus. Ils peuvent euh, arrêter de rêver. Et d'ailleurs, c'est parce qu'ils le savent que vous avez vu qu'ils ravivent encore ce, ce M23, coquille vide, euh, dans un territoire d'ailleurs qui est sous leur contrôle. Donc c est, c est, vous voyez que c'est de la propagande en fait. Ils veulent faire croire que, euh, d'abord, ils font cette comédie, euh, ils font dire au M23 qu'ils ne se sentent pas concernés par Luanda, alors que tout le monde sait que c'est Kigali qui les pilote. Euh, ensuite, ils les ravivent un peu pour dire vous voyez, nous sommes capables de, de, de reprendre les armes. Ok. Mm -hmm. Nous, nous savons et nous sommes inscrits dans le processus de, de Luanda. Et euh, d'ailleurs, demain, des pourparlers vont commencer pour justement se pencher sur le plan de cesser le feu. Et de retrait et le plan d'anéantissement de, de, des FDLR. Et nous nous disons, si à côté, à côté de ça, le grabuge continue, nous continuerons à tenir pour responsable Kigali. Et pour nous, le provocateur numéro un, ce sera lui, et les conséquences, ce sera à lui de les, de les assumer. Et et si C'est si ça le problème. Et si ça continue. Ah, la, ni ukuvuga ni uko twarangiza ikibazo cya fdl ariko uracyemera atari ko bahora bayivuga bayigaragaza ikibazo tukirangiza ibyo byo kwirwa bazana emuventi uranga ngo hamwe ngo tuvugane ngo habe kuvanga ingabo ngo kubinjiza ngo mu ngabo

niyo tuzafata ko ari nyiraba yazana kandi gomba kuzirengera ingaruka zizavamo no, non umva kandi pense que cette guerre n'est pas qu'une guerre de richesses mais Surtout une guerre de conquête du territoire. On a beaucoup non, parlé pour de les richesses. C'est une guerre de richesse. C'est -ce le... une guerre de conquête des territoires, justement, des territoires riches. Vous pensez que s'il n'y avait pas tous ces minerais rares euh, et tant prisés dans le monde, dans ce sous-sol de chez nous là-bas, dans le Massissi, Rouchourou et tout ça, ils seraient venus. Ils nous laisseraient tranquilles. C'est des sols riches et des sous-sols riches. C'est ça qui attire. Et maintenant, pour... M ku tutavuga se ko ari intambara ishingiye ku bukungu baza kutwiba ibiri mu butaka ariko no kuza kudufatira ubutaka bwacu bakabwomeka ku bwabo niyo bita konkete haramubwiye ati we iyi ni intambara y'ubukungu ni ukuza kutwiba aramubwiye ati watekereza se ko ziratera ituwari barimo gufata iyo ziba zidafite ubutunzi buhagije bari kuza ntabwo bari kuza dukomeze eeeeh Euh, définitivement mise en coupe réglée, sous coupe réglée, eh ben, ils veulent le, le couper de, de la RDC. La balkanisation est donc encore possible euh, Dans vous... leur tête, dans leur tête. Parce que... <laughs> jamais, elle n'est pas, pas possible. Mais parler avec le Rwanda, c'est lui donner un minimum de bonne foi. Est-ce que vous pensez qu'il bonne fois, de y foi ?– De bonne foi, je, je crois pas. Je n'y crois pas. J'ai testé leur bonne foi, je n'y crois plus du tout. Maintenant, c'est la pression. Je remercie les États-Unis d'Amérique parce que, que c'est eux de qui de nous apportent euh, beaucoup de choses. D'ailleurs, vous avez vu, euh, au départ, il y a eu une trêve. Euh, maintenant, il y a un cessez-le-feu. Euh, je vous dis, ce n'est pas le Congo qui l'a demandé. Malgré la chute de Kanyabayonga, de Rundi avant, ce n'est pas la RDC qui l'a demandé. C'est le Rwanda. Et Mais il savait qu'il ne pouvait pas nous le demander direct et le faire accepter. Il est passé par les Américains. Que nous écoutons je remercie surtout le président Joao Lorenzo ça, ça pour euh, son implication, surtout la dernière ici, parce que j'ai de Bruxelles euh, participé en pilotant aussi euh, euh, notre délégation qui était là, qui s'est brillamment euh, euh, comportée. Euh, et euh, je remercie évidemment l'ancien président Ourou Kenyatta, qui est d'ailleurs le déclencheur de tout ça. Malheureusement, son successeur a très très mal géré la, la question par la suite en prenant fait et cause pour euh, euh, Kagame. Peu importe. De toutes les façons, il n'était pas pa partie prenante de, de ces, ce processus. Lui il l'a trouvé en arrivant, en étant euh, élu. Euh, peu importe. Mais le processus de Luanda est là. Et il fonctionne très bien grâce euh, à okay. la maestrie. Huh? Uh -huh. Uh, mbere na mbere mbere na mbere ndashimira amerika mm. kuko niyo isa nkaho iduha byose kandi turayumva u rwanda ni rwo rwasabye Ka amerika khengemeikaygezekweearwanda <laughs> rutumawewaum ku rwanda rutumvaga ko mm. bacue'ua twabumva baca muri amerika bacu none dore basabye ameika ndasimia rurenzewperezida wagoa wabigiyemo nezaahimakenyatawaitangije wari prezida wa kenya wa wamusimbuye ndamugaya kuko we yaje abivanga agaragara nkuri mu nyungu za kagame buretse noneho tugari twe twibaze ikibazo mbere yuko dusoza aranavuga ngo ku rwanda icyari gikwiriye nukomeza kubashyiraho igitutu kandi n'ibyo babonye n'ubwo kanyaba yonga yafashwe n'ahandi n'ahandi ariko igitutu kibariho kirabarenze reka rero ngu usetsa ibi bintu ubona bifite mu bifite urugendo ngewe nakanga ubwiza kugeza urugero uvuganye nawe nawe ntubashe kusobanurira impamvu rwanda ruri mu ruganiro iki kintu uyu mugabo ntago nta diporomasi n’agace afite muri we kandi avuga ko igihe cya diporomasi cyarangiye ngo yagize igihe cyo kumva neza icyo u rwanda rushaka ariko yaje kubirasanga ntacyo yarabizinutswe nabizinutswe tugizwe ni pureshi powu powu uyu munsi rero igishekeje ubu utekereza ko lorenzi ibi bintu azabishobora lorenzo nyamara reka novuze avuga ngo uyu munsi ngo hari haragahenge kandi mu bisebe mvuye tuvuga yuko bitagireba kutigeze jya gusinya amasezerano yabo yabivuze no muri press seriviyo twabivuze aho bayibaje tujye kugira kurenga ku bintu byo guhagarika imirwana ntihe twerebwe turarengane nta bimikino twagiyemo kandi igihe cyose bazakomeza kugira n'abaturage tubireba tuzakomeza turwanade ubu dushobora kwitega iki n'imirwana nkaho kuko amakuru mfite na nako ngore gukusanya ibindi bintu noneho ngo itari ifite rikabishyira hariya abakomando abacancuro ntazo aba ari bo za south africa zizamura Abarundi bazamuka uzaba ureba itaka rigiye kwaka mu gihe cy'imvura ibaza itaka rizaka mu mvura noneho hari aho yashinje joseph kambira ko ari we afc yabuze ko ari we afc ariko abana yajya hanyuma rero ako kivide karangishikiye kivide nako kagiye kubaha nka muwengere sikanu mushinga hari kuba mpuha hehe hose icyo mutashatse kumva ni iki kereze cyo mutashakaga kandi mhora mbikubwirukampaka izaturasa kuko turasabye bazaturasa ariko natwe ikibazo kizakiza cyemutse ariko buri wese azitabara uretse nk'ubwire uretse nk'ubwire uretse nk'ubwire